Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringabo. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringoma. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiribihe. Abahe umugisha abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uhoraho Uwiteka Usumba byose, ise ubifite imyuka byose, abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho. Uwiteka abahe umugisha mu nzira zanyu zose nk'uko mumutegereza. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi. Uwiteka abababarire kuko mutazi ibyo mukora. Bavandimwe, tumaze iminsi turi mu nzira n'umurari byo kwiga ibyatsi n'ibimera bivura kandi bikiza. Uyu munsi tugiye kureba icyatsi cyitwa la sauge cyangwa mu cyongereza sage. Iki kimera, iki cyatsi ni cyiza cyane. Ntabwo nabona uko mvuga ibyiza bikigize, ariko ni byinshi. Iki cyatsi kibamo amavuta, icyo bita huile végétale, ariko aya ngaya akomera cyane aba mu yo bita sauge sclare, iba ifite ibyo bita trichome, ndetse na poire microscopique n'ubwoya butagaragara busa nka mauve. Igira rero huile essentielle ziri analgésique, zigabanya ububabare, anti-inflammatoire, antioxydante, antimicrobienne et cytotoxique. Sauge ifite amoko atandukanye, arimo ndetse avura ubumara ku muntu wariwe n'inzoka, arimo umuti wirukana abadayimoni, ndetse ikanabasha kongera uburumbuke ku bagore cyangwa abategarugori. Niyo mpamvu ifite izina mu by'ubumenyi rya salvia ituruka kuri salvare, mu kilatini bivuga sauver cyangwa gukiza. Inakoreshwa ubu ngubu mu kuyivanamo huile essentielle bakoresha mu gukora za vermouth, amarikeri na za parfum. Aba amerindiye cyangwa abaturage b'umwimerere bo muri Amerika, ariko cyane cyane abo muri Amerika y'Amajyaruguru, bayikoreshaga kubera ibiyigize, ibyo bita propriété psychotrope, donc muri za rite chamanique, mu mihango ya shamanisme bakora. Turaza kureba uburyo n'abakora yoga na meditation ishobora kuyikoresha cyane cyangwa tuyikoresha. Kubagorwa, ahangaha tugeze kuri ba bandi mwita ba Asterix na ba Obelix. Iyi sauge cyari ikimera gishobora kuvura indwara zose zibaho kuri bo. Abaduride babo, abo ngabo nabo bafata nk'abaganga, bayikoreshaga mu kuvura fievre
imiriro, inkorora, za rubagimpande, za pararizi, biriya byo kugagara, ndetse n'igicuri. Yabafashaga kandi nanone mu bintu byo gusama ndetse no kubyara. Hariho n'abakekaga yuko ishobora kubafasha mu kuzura abapfuye, ndetse iyo babaga bashaka kujya muri condition prophétique, donc bashaka kujya mu nzira y'ubuhanuzi, bayishyiraga mu rwagwa rwabo cyangwa mu cyo bita cervoise, hanyuma bigatuma babasha no kugira imitongero ifite imbaraga. Iyi soje igira karite nakwita astringente, ku buryo ikoreshwa muri za hemorrhage, mu bintu byo kuva. Ahangaha umuntu ashobora kugira hemorrhage akomeretse, n'izindi, ariko n'ibintu byo kuva imyuna, kugira imihango idasanzwe ku bagore. Ahangaha nababwira ko iyo uyivanze n'igiti cyitwa igorogonzo bigira imbaraga cyane. Tuyivanga n'igorogonzo, hari abantu usanga barabaroze imihango idakira, hanyuma rero ni ibintu bisaba kuvura umuntu nibura amezi 6. Muri ayo mezi 6 nibwo kiriya kintu bita endometre kiba mu nda y'abadamu kigenda gikira, kwa kwiforoma vuba guhita gishwanyuka, ari byo bibyara indwara yitwa endometriose. Soje uyivanze n'igorogonzo ukayishyiramo ndetse akantu gake cyane ka tangawizi katagaragara. Tangawizi burya irafasha mu guhagarika kuva ku bagore, bigenda biyivura ku buryo n'ibintu bya menorrhage, ibintu bya endometriose bigenda bikira. Aha ndayikoresha cyane mu kubumvura ibyo ngibyo. Igira vertu diurétique, antispasmodique, bituma n'abantu bagira ikibazo cyo kwihagarika, abantu bafite impyiko zikora gahoro, abantu bafite ibibyimba mu mubiri, abantu barwaye goutte, abantu barwaye rubagimpande n'umutwe udakira, irabafasha cyane. Inavura rero ibisebe, ihagarika amaraso, kandi yihutisha gukira igisebe na cicatrisation des tissus, donc uruhu rukazana inkovu vuba. Hama abantu barwara bya gingivite, cyangwa se barwara ikintu cyo gusa nk'abababuka mu rusenge rw'akanwa ndetse no mu ijosi, n'imbere hano hafi y'ingoto, abarwara ibyo bita abcès cyangwa se amygdale z'abana, za carie dentaire na abcès dentaire, byose irafasha cyane. Za ulcère, furoncule, angélure, contusion, fourrure na entorse naho irafasha. Iki giti ikindi kintu cya mbere ni anti-diabétique. Decoction yayo ituma taux de sucre igaruka à la normale, bituma isukari yongera ikajya ku kigero gishimishije. Ve ya soje yo ivura bronchite chronique, ivura indwara abantu bakunda kugira yo kubira ibyuya nijoro baryamye, cyangwa se yagera ku buriri akumva arazengera, akumva igitanda kirabyina sekadigeri. Hari na decoction ya soje dukora, ugakoresha na vin rouge cyangwa red wine, ikoreshwa mu gukiza arusazi cyangwa se ulcère n'ibisebe byananiranye.
nanone iyi soje iyo uyikoresheje ari ijya kuba nyinshi washyize amazi muri benyuwari abayifite, niba waba utayifite ushobora gushaka ibihumbi 5 ukajya muri rogi ahantu iri ukabwira uti ndashaka amazi ashyushyemo hano, hari ibyo nshaka gushyiramo hanyuma nkabiryamamo nkigendera n'uburyo bwo kwivura, bayiguha niyo baguca ibihumbi 10, ariko ibyo bintu bivura icyo bita rubagimpande mu buryo bufatika. Abandi babagira inama yo kuyinywa nk'isigara cyangwa kuyinywa nk'inkono y'itabi, kugira ngo aba asthmatique, abantu barwaye asthma cyane n'aba bronchiteux cyangwa abantu barwaye bronchite bakire. Gusa ibyo gihe sinyabikoresha aho ngaho, c'est autre chose. Soje nanone iyo uyikoresheje muri gargarisme, harimo amazi ashyushye, kwa kundi ushyira amazi mu kanwa gusa nk'urarama, ukajya uyohereza ngo amanuke ariko ukanayasunika, bituma ubasha kugira ibyanda byose biri mu ijosi hariya, gutyo. Ikindi nanone soje iyo uyishyize kuri charbon ardent, hanyuma ukayitwika, indi ukayishyira nko mu isafuriya, ukayitogosa mu mazi nk'uko tujya tubikora ku nturusu bya bindi byo kwiyuka, ariko iyo uyibishije mu mazi indi ukanayitwika, isukura ahantu habaye abarwayi barwaye indwara zikomeye. Buriya hari ikintu tutajya tumenya, inzu zabayemo abarwayi bakomeye cyane, inzu cyangwa icyumba cyabayemo umuntu warwariyemo imyaka n'imyaka akaza kwitahira, iyo nzu iba irisharije negativement mu rwego rwo hejuru. Iyo ufite soje cyangwa iyi sage, ubasha gusukura aho hantu, izo mbaraga zikavamo ku buryo undi muntu waharyama adashobora guhura n'ikibazo. Mu bintu bya rubagimpande, mu bintu bya gute, mu bintu bya nerf sciatique ndetse no kuribwa mu myakura, onga de soje igira imbaraga. Ni ukuvuga gukoresha soje nk'ikintu bisiga hanyuma kikamara igihe runaka ku mubiri kikaza kuvaho. Mu bakoresha za massage mu gitondo na nimugoroba, bituma iyi onga cyangwa se amavuta yayo cyangwa se n'ukundi ikorwa kwinshi, iyo babishyize ku ruhu bituma za nerf zigira imbaraga, kandi no mu mpiniro zawe muri za articulation hakagororoka. Ushatse gukora ka infusion ka soje, wafata ibibabi n'indabo za soje zuzuye nk'ikiganza kimwe kimwe, ni ukuvuga indabo mu kiganza, ugafata n'ibibabi mu kiganza ukabishyira muri litiro y'amazi ukaza kunywa agatasi nyuma yo kurya, hanyuma wifashe nka tonic, yongera imbaraga, digestif ituma igogora rigenda neza, estimira ituma ugira imbaduko. Iyo unyweye akandi gatasi mbere yo kuryama, bituma usinzira neza, bikurinda bya byuya ubira uryamye, iyo ni indwara warwaye, ndetse bikakurinda no guhangayika mbere yo gusinzira, kuko iyo ukanyweye rwose mu minota 3 ikurikira uba usinzira, nibona ujya unagona uranagona. Soje ifite umwimerere wo kuba ishyushye kandi yumutse. Ikunda kubaho ahantu izuba rigeraho, ariko igatungwa no gutota k'ubutaka. Ni nziza kuyirya, yaba ari mbisi cyangwa itetse, cyane cyane nk'abantu bagira icyo bita imere nocive, kuko iraziturisha. Gufata iyi soje ukayihindura ifu, hama iyi fu ukayirisha umugati, bituma za imere nocive zishira. Abantu banuka mu kanwa byarabananiye,
abantu bagera mu mazuru haturuka iminuko nabo yabafasha. Ku bantu barwaye pararizi batazi aho ituruka, kubakoresha cyangwa kubakorera izi bain zirimo soje inshuro nyinshi, nibura akayikora mu gitondo na nimugoroba iminsi igera kuri 14, bituma ya pararizi igenda ishira. Ariko noneho ahangaha iyo umuvanye muri ya benyuari cyangwa muri cya kintu kinini bogeramwo, bisaba ko uba ufite huile essentielle za soje cyangwa se n'andi mavuta yayo, ugahita uyamukoreshaho massage cyane umubiri wose. Ahangaha bigusaba kuba ufite patience, donc uzi kwihangana. Icyo ni kimwe. Kubera iki? Bisaba ko muri buri zone y'umubiri yose uri buze gukoraho ugenda uhamara nibura iminota 2. Uhereye hano mu bitugu by'inyuma, hano mu irugu, umanuka urajya kugera hepfo hashize byibura iminota 30. Hanyuma n'imbere ku mubiri hano mu gatuza nuko. Ariko iyo uyikora neza biba byiza ko uhera mu maso ukamanura mu ijosi, mu gatuza ukamanura umubiri wose. Hanyuma amavuta yayo urimo ukoresha bisaba ko aho wayasize uza kubona atagihari, umubiri umeze nkaho utigeze usigwa ayo mavuta. Bisaba kwinjiza cyane. Ahangaha hari akantu kajya gafasha. Hari uburyo ufata wa muntu ukamuvana muri iyo bain ariko yari irimo amazi ashyushye ntiyihanagure, ugahita umusiga ya mavuta ya soje agishyushye, hanyuma ukamukorera massage ahita yinjira. Ikintu aryamyeho, kuko aryamye agaramye, iyo umusize ya mavuta vuba umubiri wose agaramye, hanyuma ugatangira no ku maboko hose ugatangira gukora massage, ubushyuhe bwari buzamutse butangirwa na ya soje, bwa bushyuhe avanye mu mazi. Hanyuma ukaza kumwubikisha inda, umaze gukora igice cy'imbere ugakora n'icy'inyuma, usanga kigishyushye. Ahangaha bituma ya soje ipenetra neza cyane. Donc iri ni ibanga ry'akazi riba rivuye muri experience umuntu aba yaragize au fur et à mesure ayikoresha. Hari abantu bakunda kurwara mu mayunguyungu muri za hanshe bitewe n'imyuka mibi iba iri mu nda. Soje irabikora iyo ivanze na serutsi, ukayivanga n'akatsi ko mu nzira, ukabivangira mu kantu k'agakono gashyashya ku buryo biza gutangira kubira. Ibyo byatsi ukaza kubishyira ahantu haribwa n'ibiki, biba birangiye. Hari abantu baba barakonje inda ku buryo hari uburyo inda yo hasi y'umukondo ikonja ku buryo iyo ashatse kuyihagarika bimunanira. Ufata soje ukayibiza mu mazi ukayungurura, hanyuma agakunda kuyinywa ishyushye, ibyo bintu birashira. Abantu bakunda gucira amaraso, iyi soje irabafasha. Icyo dushobora kureba kindi cyangombwa ahangaha, ikaye nayishyizemo ibintu byinshi bigiye kuri soje. L'effet et les effets. L'effet et les effets ni ukuvuga hari imyuka hano tudafite uko twita, ariko ahandi bafite uko bayita, kandi iriho. Iyi myuka ikunda soje cyane. Iyi myuka
ifavoriza spiritualité y'umuntu, ifavoriza concentration, meditation, visualisation, n'ibindi, na za contemplation. Hanyuma gukora meditation ufite soje iruhande rwawe, ujya mu cyo bita état modifié de conscience. ugira imitekerereze yo kwiyumva no kwimenya mu rundi rwego rwo hejuru, cyangwa mu bindi bika byo hejuru bikomeye. Ahangaha nababwira ko iyi soje hari ahantu njya kuyigura twapfuye hariho bene data, hari ahantu njya kuyigura, none bakabona wenda nguze soje nyinshi, noneho abantu bakanyitegereza bakavuga ariko uyu muntu n'umuyobozi wo mu rwego rwo hejuru akorera muri za hoteli. Bigeze kubyibaza numva bibaza niba njya kuzitekesha iki, ariko umwe yaje kubabwira ati uriya afite urubuga rwitwa Hakurya y'Ubuzima, muzumva ibintu avuga. Igihe nasubiragayo nasanze baracitsemo ibice bamwe bafataga nk'umurozi, n'ubundi ko bamfata birashimisha cyane. Bamwe bafataga nk'umurozi, abandi bakamfata nk'umuntu uzi ibintu bihishe, ariko bakibaza ukuntu icyo kintu cy'ikigabo kirongo cy'urutwe n'uruhara kigenda cyambaye ibipantaro by'ibikoboyi, kirimo cyunama mu makontwari kigura ibintu, uburyo kibikoresha, bakibaza niba atari igitekamutwe cyangwa ari igiki. Nuko hakaba abandi bavuga bati nyamara urabona izi bintu kandi ibi bintu byatugira umumaro. Noneho wahagera, iyo mpageze ubona igice kimwe cy'abakira abantu gihise kirakara kikajya no hirya, ubwo kiba kimwe kivuga kiti toka satani abazimu bashye. Nuko ikindi gice ukabona kirimo kiranyitegerezanya amatsiko, ikindi kikajya kimbwira, ikindi gice nyine cy'abantu nka babiri batatu bakajya bambwira bati bimeze bite, ese ni agaki umuntu yanywa kugira ngo akire iki n'iki, nkaba ndakamubwiye gutyo. Cya gice rero cya toka satani, abazimu bashye bagiye bahabwa ubuhamya n'abo bakorana ku buryo ibyo bintu bikora. Ku buryo ubundi igeze kumva ngo ariko se we ngo ibyo bintu bikoresheje ngo ntabazimu bagutera, ubundi ngo ariko se abazimu baba gute muri tangawizi no mu biki, ndatuza bikorere. Nuko ariko igihe bavandimwe kigenda gishyira mu buryo ibintu, kandi igihe kigenda gisobanura byinshi. Karagaciyemo soje iyo uyishyize hafi yawe muri meditation, izamura impano zawe z'ubuhanuzi mu buryo bufatika, no kureba umuntu ukamujora wese uko ahagaze imbere yawe. Bavandimwe, buriya hari ikintu, buriya kabisa mujye mutinya Uhoraho. Hari ikintu kikubaho ugasigara nawe wibaza ibyo ari byo, nta bundi bujye kwishyira hejuru ngo ni ibintu nkontorora, ngo ni never. Umuntu akwicara imbere, noneho ukumva hariho nk'ijambo ririmo rigucika utashakaga kuvuga, ukumva uramubwiye ngo ariko nk'ibi bintu byawe byo gukuramo amada ubona uzabigarukiriza hehe? Ukimara kubivuga ugahita uvuga ko singibi mvuze ni ibiki muri wowe. Ahangaha niko mediuminite imeze, niko umuntu uhanura nyabyo aba ameze. Nta consistance ibamo jamais. Ibyo ngibyo biba biturutse ku yindi myuka mibi, ariko iyo uri en état de conscience modifié, ukoresha icyo bita intuition, perception, donc ufite aho wumvira ibintu n'uburyo unabibona, ariko iteka aho ngaho ntabwo hafatika, ntabwo ubuzi neza aho biri kuva ngo uvuge ngo ndabitekereje, mbibonye mu bwonko bwe, mbibonye gutya. No, biva mu isanzure, ijwi rikakuvugisha, ijwi ryawe riri mu isanzure rikuvugiramo ngo wa muntu we waretse gukuramo amada, ati ndeje ubundi nayikuyemo.
nuko mu gihe urimo wisuganya wibaza ibyo uvuze n'ukuntu bihuye, direct ugahita uba wumva ijwi rikubwira ngo mubwire wenda ariya mafaranga agiye kwaka muri banki miliyoni 10 azihorere, ukabimubwira ukabona araturitse ararize, ukamubwira uti ariko uyu mugore wawe biriya biryo yakugaburiye ejo bundi nubwo byari birimo uburozi ntabwo yabikoze abishaka, yagira ngo umukunde kuko abona usigaye wigira mu bagore. Ikigabo ukabona ibimyira birashotse. Ibyo byose bana buhoraho ndagira ngo mbabwire ikintu mukimenye, nyuma yanjye igihe kizabibereka, kuko igihe gisubiza ibyo cyabajijwe n'ibyo kitabajijwe. Abazabasha mu minsi ya vuba cyangwa ya kera, abazabasha gukurikira ibi ngibi bakabishyira en pratique, muzatangazwa n'ibyo muzajya mubona muri iyi nzira. Ubuhanuzi buza wumva bufatika, uzi aho buturuka neza, ukabona umuntu mu buryo uzi neza ari ibintu bifatika biba bitanzwe n'umwuka nanone runaka. Iri ni ibanga ry'ubuhanuzi rikomeye. Ni ukuvuga ngo guhanurira mu isanzure bivuye kuhoraho, ntabwo bitegeka, ntibazakubeshye. Ahangaha niho abantu benshi bagiye bagwa, ni nako bahinduye ubutware bubagenga. Urugero, ugiye gusenga, igihe kirageze umwuka aguhanzeho, kuko umwuka w'uhoraho cyangwa se ibyo bita roho mutagatifu cyangwa ibyo bita umwuka wera ubaho. Hanyuma wa mwuka iyo ukujeho ushobora guhaguruka ugahanura. Ubwo ni saa 4 za mu gitondo mu rusengero, wahanura abantu bandi b'abahanuzi bakabyumva, bakabirondora, bakabimenya, ndetse n'abakoresha na za egregore bakabimenya, kandi ibyo hanura bikaba ari byo, ukumva biraza, ku buryo iyo umuntu anakubajije aho bivanaga urahayoberwa. Izo sengero nazibayemo ibyo mvuga ndabizi. Hanyuma ni ku cyumweru tariki ya mbere, tariki 8 usubiye gusenga cyangwa 7, icyumweru nyuma ya wa munsi, isaa 4 birageze ukumva nanone urahanuye. Icyumweru cya gatatu waza gusenga, saa 4 none zagera ugahanura. Ahangaha mujye mwitonda. Akenshi inshuro ya 4 iza saa 4 ziragera, ikimenyetso cy'uko ugiye guhanura kikamanuka. Hari igihe wumva nk'akanuka kumanuka mu mutwe. Ahangaha ndagira ngo na mushiki wanjye abyumve. Ako kantu we aranakazi mu buryo bufatika kuko yatangiye guhanura kera. Ako kantu kamanuka mu gahanga ukumva akantu ni nk'akantu kagukozeho, burya ni ijisho rya gatatu riba rifungutse. Ahangaha niho uba ugiye en état de conscience modifié, uba ugiye mu mimerere yindi idasanzwe itari ya hano ku isi, iyo kumvira ahantu no kuvugira ahantu no kubonera ahantu. Ahangaha rero inshuro ya 4 akenshi nibwo Uwiteka areba ko wakuze mu mwuka. Abireba ate? Ikimenyetso cy'uko ubuhanuzi bumanutse kiramanuka. Ka kantu kagukora mu mutwe cyangwa ku gahanga hano hagati y'amaso abiri kakabaho. Hanyuma ariko ya magambo n'ibyo ubona ntibisohoke. Ku rundi ruhande, imbaraga ziri opposé ku Mana, ndakunda imbaraga zisa nk'izitambamira Imana, zishyira mu bapasiteri bari aho ngaho n'abayobozi ba gahunda, zibashyiramo yuko isaa 4 igeze, kandi ko uhari, kandi ko ugiye guhanura, kandi koko niyo bakwitegereje babona uhise ujya ahandi hantu, kubera ko ka kantu kagukora mu gahanga karamanutse,
gakoze hahandi hagati y'amaso abiri, ijisho rirafungutse, ariko ubuhanuzi no kwerekwa ntabwo bije. Ngaho aho Uwiteka uhoraho mukundira cyane. Ibimenyetso biraza ariko bwa buhanuzi ntibuzi. Bigenda bite? Iyo utarakura mu mwuka wikanira ubuhanuzi, ahangaha uhita uhanura ibikuvuyemo, ariko regeroma biba bikozwe na egregore iri aho ngaho mu bandi bahanuzi bahanura bikanasohora ariko bitavuye ku Mana, bikozwe na egregore. Abandi bahanuzi bari aho ngaho bafite ubuhanuzi bubavamo buva ku Mana, bo barabirondora bakavuga bati nubwo hano ibintu biri byo ariko hari umwuka wundi uri hano utari muzima. Burya abahanuzi haba hari gahunda. Sasa rero icyo bita guhindura umutware cyangwa guhindura ubutware, hari guhindura umutware waguhaga ubwo buhanuzi n'ayo mayerekwa n'ubwo burondozi. Ni gute? Nuko kubera yuko bimaze kuba inshuro 3 muri rwa rusengero uhanura kandi bivuye ko Uhoraho, inshuro ya 4 akenshi ibimenyetso by'ubuhanuzi biragaragara, hanyuma ubuhanuzi ntibumanuke, kwerekwa ntibimanuke, kurondora ntibimanuke, bigahera ahantu ukabyumva ko bihari ariko ntibize. Ubwo aba mu rusengero bagahita bavuga bati muceceke umuvandimwe umwana w'Imana kanaka hanure. Iyo uri macuwa, iyo wakuze mu mwuka, uratuza, ntiwite ku byo abantu barimo bavuga, ntiwite kuri gutinda, uratuza, wakumva bitaje ukababwira uti mwe mukomeje gahunda gatoya, mukomeze gahunda gatoya, ndibumanuka ndababwira. Hanyuma ukongera ugatuza ukicara. Aho uba ubaye umwana w'Uhoraho muzima. Kubera iki? Ntabwo utinya amaso y'abantu, ntabwo utinya ya saha baguhaye, ntabwo utinya kumwara. Uravuze uti ntacyo Uwiteka mpaye, ntacyo mvuga. Aho ngaho ukimara kuvuga ngo ntacyo Uwiteka mpaye, ntacyo mvuga, bwa buhanuzi buhita bumanuka nk'amazi y'isumo, buhita bumanuka nk'imvura y'impangukano, bihita bimanuka ari byinshi cyane. Aho ngaho Uwiteka bakwishimiye mu buryo bukomeye, kubera ko ntabwo utinya amaso y'abantu, ntabwo utinya isaha y'abantu yo mu rusengero, ntabwo utinya abavuga ngo noneho byagiye he, yakamye. Ahubwo wumviye, wayobowe, urabimenya. Nibyo ngibyo njya mbwira abantu ngo abazayoborwa bakabimenya. Ese warayobowe urabimenya? Iki ni icyatsi, ni ikimera cyitwa soje. Kukivugaho murumva byonyine ibyo mpise mvuga. Wenda ntabwo muzi n'ikintu kiri hano iruhande rwanjye icyo ari cyo, wenda nicyo, cyangwa ni ikaye yanjye. Ni mujye mu mwuka, mujye mubaho mu mwuka, biba byiza. Mujye mubaho mu nzira yanyu imbere kurusha kubaho mu mubiri inyuma. Guhindura umutware cyangwa guhindura ubutware ni ukwikanira ubuhanuzi kubera gutinya amaso y'abantu, kubera gutinya isaha yabo, gutinya ko bakugaya. Noneho icyo gihe iyo utabitinye bigenda bite? Iyo utabitinye ujya kumva ukumva ubuhanuzi buraje, ariko ukumva noneho hari ukongorera, ariko ukumva ntabwo usanzwe umuzi, ukumva urabikora bigura intege, ariko ugahanura, ariko abari aho ngaho bakoreshwa n'umwuka w'Uhoraho bahita babyumva ko nubwo ubimuhanura, nubwo kandi ibyo uvuga ari byo, ariko ntabwo bivuye ku Mana. Erega umuntu guhanura ibintu bikabaho ntabwo akenshi bivuga ko bivuye ku Mana, k'Uhoraho. Hariho Imana nyinshi cyane zishobora gutuma uhanura ibintu bikabaho kandi iki kintu rero ndakibabwiye bana b'Uhoraho, namwe bana b'umwumvireho. Ntabwo umuntu kuba ahanura ibintu bikabaho bivuga ko biva ku Mana. Iyi ngiyi nyayo Uhoraho ntabwo bivuga ko biva ku Uhoraho, ntabwo bivuga ko bivuye ku Uwiteka. Bishobora kuva muri egregore. Hariho Imana nyinshi, izo za egregore zikora nk'Imana.
ubyumva. Abo nibo rero bazabwira Kristo ngo nk'uko yabivuze ngo ababyemera ngo twahanuye mu izina ryawe, twakijije abantu, twagize gute mu izina, ati mwumve imbere sinigeze kubamenya. Nose ko bazaba barahanuye, ko bazaba barakije abantu kandi bagakira, ko bazabimubwira bazi neza yuko babikoze kandi batamubeshya, niki kizatuma birukana? Nuko bazaba barahinduye umutware ntibabimenye, bagahindura n'ubutware bw'uhoraho bwabatwaraga ntibabimenye, bagahindura n'inzira, icyerekezo cy'inzira y'ijuru ntibabimenye. Ahangaha abanyamwuka mujye muba careful cyane, mujye mwitondera ibi bintu. Ahangaha ya egregore iyo imaze kuguha ubu buhanuzi budaturutse kuhoraho, bwa bundi bwari pending, bwa bundi bwari butegereje buva ku Uwiteka, busubirayo. Icyo ni ikirego kizamutse imbere yawe cy'uko uhinduye umurari wari urimo, uhinduye uburyo wagendererwaga, uhinduye aho wajya gusurirwa mu kibaya cyo kwerekerwamo, uravuye ugiye ahandi. Ahangaha rero bavandimwe, uba ucanganyikiwe bien, uzakomeza uhanure, ariko iyo bw'abahanuzi usubiyeyo buba ari nk'ikirego kuri wowe ngo yahinduye umutware, ahindura n'ubutware. Izo egregore zigusingira rero nizo usigara ukorana nazo, ndetse ukanahanura bikabaho, ariko ugatangira kugira ingeso zigaragaza ko utakiri umwana w'Imana. Abakobwa bakakugusha ugasambana, abagore bashize umuruho nabashira umuteto nka bya bibisi nabo bakakugusha, cyangwa abagabo nabo bashira umuteto n'umunezero nk'ibyo bibisi nabo bakakugusha, ukajya uhanura unasambana, ukajya uhanura unanywa n'inzoga, ukajya uhanura unavuga amagambo uvuga abantu. Mu bintu bizakubwira yuko ubuhanuzi bwawe wavangiwe ni amagambo ugira. Niba uhanura uvuga abantu nabi, utunzwe no kuvuga abantu, jya umenya ko kakubayeho. Garuka usubire mu nzira yawe y'ubuhanuzi. Garuka kubyiyaka birashoboka. Garuka urebe aho waguye. Garuka reka ubwo buhanuzi buza bwisukiranya, wumva hari ukubwira uri aho ngaho, ariko ukumva ntumuzi, ukumva ntabwo mufitanye isano ifatika, ariko ibiva kuri so uba wumva uhagaze mu mbaraga zikomeye, kandi iyo bivuga uba wumva ntawe watinya. Kunajyaga mpamagara mu masengero natangira kuvuga bati uyu nguyu ni nyamuza vuba, ibi bintu avuga ntabwo bishoboka. Ndibuka ibyo nigeze guhanurira mu Bibare muri za 98, abari bahari batarasohoka ngo bajye gushinga insengero zabo, ibyo ibyaje kuba. Umukecuru abaga mu Bibare witwa Mukamunigande, niba akibaho simbizi, ariko niba akibaho ndamusuhuje, Uwiteka ajya amuha umugisha. N'undi mukozi w'Imana wagiye gushinga urusengero rw'ahantu navuze, nawe ndagusuhuje. Kirya gihe wari umwana w'Imana, nizere ko n'ubukiriwe, kandi twagiranye ibihe byiza kabisa, byahatari. Twikomereze, ubwo nanyereye, soje yangushijemo. Mwaramutse, mwiriwe. Mu Misiri cyangwa mu Egiputa, iyi soje bayikoreshaga nk'ivura uburemba cyangwa ubugumba. Ahangaha muri cya gihe bavuga abanyamisiri baterwaga n'indwara y'icyorezo, abantu bagapfa bagashira. Abakobwa bahasigaye kugira ngo babashe kongera kubyara, byasabye yuko bakoresha iyi soje, hama bakayinywa, bongera kugira kubasha kubyara, igihugu kiraturwa. Ubwo niko bavuga. I Roma, iyo ngiyo mu Butaliyani, iyi soje bajyaga kuyisoroma bambaye ikanzu y'umweru, bambaye ibirenge nta nkweto, kandi babyogeje neza.
ahangaha cyakorwaga n'abagore babaga bashaka kuzaba ababyeyi, barabuze urubyaro kandi bakuze. Ahangaha byabasabaga yuko bamara iminsi 4 bataryamana n'abagabo babo, hanyuma bakaza kunywa agatobe ka soje, hama barangiza donc iyi rituel ukuntu yakorwaga. Tuvuge ufite imyaka 50, nturabona urubyaro, bateguraga ahantu runaka muzajya gusoroma iyi soje, hanyuma bakakwambika ikanzu y'umweru. Nyuma y'iyi kanzu y'umweru wabaga woza ibirenge neza cyane, hariho n'amavuta runaka wakarabye, ushobora gukaraba n'amavuta ya soje nanone, amazi ashyushye ukisiga amavuta ya soje, hanyuma ariko hakaba ari ahantu iri, ukamara iminsi 4 mbere na mbere utabonana n'umugabo wawe. Icyo ni icya mbere. Ukaza kwisukura, wamara kwisukura wambaye ya kanzu, ugafata agafosiye, ni akantu kameze nk'akananjuro, nanjuro si ngira ngo murayizi, kari akantu twahiza ubwatsi bw'inka. Nuko bafataga akantu k'akananjuro ariko gakozwe muri zahabu, kariho zahabu mbenga, niko bajyaga gusoresha iyo soje. Bakagenda mu gitondo kare bambaye amakanzu, bari ku murongo baririmba indirimbo ivuga soje. Hari poeme yabyo ihari. Noneho bagore babaga ari 12, bagendaga ari groupe ya 12. Iyi rituel irakora kabisa, ntimwifate minenego. Hanyuma bakagenda baririmba, izuba ritararasa bakagana aho iri, bagahita bajya ku murongo. Hari nk'ibiti 12, buri wese akajya ku giti cye akasoroma. Bakaba bafite iyo tunique blanche, bashyiramo utubabi barimo basoroma. Bagahita bagenda bakajya gukora umutobe muri ibyo bibabi, hanyuma bakaza kunywa. Ubwo ngubwo bamaraga kunywa, ubushake bw'iyo mibonano bukaza kuza buri mu kigero cyo hejuru. Ahangaha abagabo babo babaga bari hafi, kuko iyo nk'uyu mutobe uburyo utegurwamo, hariho utundi tuntu umuntu ashyiramo. Urugero, ushyiramo nka coriandre cyangwa coriander, ushyiramo ka tangawizi gakeya, ushyiramo ubuki bw'umukara. Hanyuma umutobe wa soje ukuntu bumeze ntabwo ari nk'umutobe k'umutere, kuko n'ubu wateguwe igihe kirekire, ariko muba mwabitetse mwabitogosheje. Hari uburyo biba bijya kumera nka spice tea, hanyuma ukabitegura mugashyira hariya, bigasa nk'ibihora. Byajya kuba akazuyazi gakonje, mukanywa. Isaha imwe nyuma mukimara kunywa, ubwo buri mudamu, buri mutegarugori uri aho yagiraga ubushake bw'imibonano atigeze agira mu buzima bwe. Aha rero bigasaba ko abagabo babo baba barekereje, bari hafi aho, kuko atari ibyo ibintu byayoba. Nibwo rero buri mugabo yafataga umugore we, bakagenda bakajya mu byabo, hanyuma bakavuga yuko usibye uwabaga atazigera abona urubyaro, ariko uwabaga akirufite muri we wese yarasamaga byanze bikunze uwo munsi. Bakaba baragenzuye mbere yanjye yuko wenda mbimenya, cyangwa mbere yuko mbivuga uyu munsi, bakaba baragenzuye bagasanga abantu 7 kugera kuva ku bantu 7 kugera ku bantu 9, hagati y'uko abantu 7, 8, 9, uvuye kuri abo muri abo ngabo 12 barasamaga, hagasigara nka 3 bonyine badasama. Abo ngabo byabaga ari finale. Njyewe uko nabibonye, hari ibyo uba ukwiye kubanza kugaburira umuntu, birimo n'iriya fu y'inzuzi tujya tugura kwa
umutegarugori w'inshuti yacu hariya Nyabugogo nabahaye nimero ze. Iyo uguze iriya fu y'inzuzi ukabanza ukayinywa igihe runaka, icyo ni kimwe. Ukanywa amata ya soya nayo arayagira, mujye mujya kuyagura. Ntabwo ndi kumukora publicité, acuruza ibintu byiza kandi abicuruza bizi, ntabwo ashakisha. Yitwa Mama Keve. Iyo ugiye ukagurayo amata ya soya arayagira, ukagurayo ifu y'inzuzi ukabinywa ibyumweru 2, hari icyo uba ukoze mu mubiri. Hanyuma wazashaka yasoje ukaza ukambwira akakwereka. Ariko umugabo akaba ari hafi kuko ngiye ntabwo iyo myijogonyoro ntiyijyamo. Hanyuma rero ndababwiza ukuri bavandimwe, ibintu birakora. Ariko hari akandi kantu. Hari abantu batabyara bitewe n'inzira y'ubuzima baciyemo, bafite ibintu runaka bitameze neza bibariho. Ibyo bintu iyo bikikuriho n'ibindi bindi. Icyo ukenera ni ikanzu y'umweru. Kujya gusoroma soje ibyo ntabwo ari ngombwa kuko nta n'imirima yayo mfite, njye ndayizana nkayiguha, nkakubwira uko uyitegura. Umugabo wawe ari hariya, hama mukagenda mukayitegura, umugore akayinywa, umugabo ari aho, ukagahita gushyira mu modoka, mugashwekura, mukajya mu mishoko. Nuko mubabarire imishoko sinzi aho bivuye. Noneho abantu bamwe nagiye mbona byagiye byanga. Iyo nazaga kwitegereza hari igihe nasangaga bafite ubuzima baciyemo. Hari ibintu ukora mu buzima bihagarika ibyo ukora byose. Ahangaha uba ukwiye kwiyaturira wowe ubwawe ibibi wakoze. Hariho ikintu nabonye gitangaje, ugasanga umuntu afite ibintu yakoze bitari byiza, ariko yanakwiganiriza we ubwe akiriganya, ntiyiyemerere nawe ubwe, usibye no kubyemerera n'abandi ngo yaturire abandi, kuko ibyo jyewe sinabiha agaciro cyane. Ushatse kubwira undi wabimubwira kugira ngo uruhuke, ariko ntabwo wabimubwira ngo nubimwaturira ngo nibwo ngo ukira. No. Ubuse babiri bangahe batura buri munsi ku gikarabiro kandi bataha bakabisubiramo? Banza wiyaturire ibintu runaka wowe ubwawe wakoze bibi, wemere ko ari bibi kandi ko wabikoze bidakwiye. Hanyuma nurangiza ubone kujya mu myijogonyoro yo kuvuga ngo ndashaka ibi n'ibi. Iyaturire ibibi wakoze, ubirekonese ko wagize nabi. Wakuyemo amada inshuro 20, bigeze mu myaka 45 urashaka kubyara, urabibuze. Ayo mada wakuragamo, n'amenyo wikuraga ko nayababaza mbona abanza bakagutera ibinya, abo bana bajugunyaga ni n'utubeba n'iki. Ndabona ndabavuga ngo ntabwo bakoyemo inda, namubwire ni ka kanini kagura 10,000 harya ntabwo wakaguze. Ati buragarabumwe kenshi. Intention. Icyo watekerezaga ngi no kudasama. Nubwo iryo joro wenda utari gusama, ariko kubera niya impamvu yagukoresheje icyo kintu cyo kunywa ako kanini no kugira ngo utabyara, donc waricaga kandi wasangaga waricaga n'utinjiye. Ukibaza impamvu utazigera ugira umunezero ku isi ikakuyobera. Rero mu ncamake nagira ngo mbabwire yuko iyo umaze kwiyaturira uba ukwiye gushaka inzira mu buryo bwo mu mwuka, ibyo bintu bikuvaho. Hari purification du corps, donc hari kwisukura ku mubiri, hari purification de l'esprit, kwisukura mu buryo bwa roho, et la purification de l'âme, kwisukura mu buryo bw'ubugingo bwawe. Ahangaha imijugujugu y'ibibi twakoze usanga idukurikira, ariko iyo ukoze izi purification
ni ibintu biza neza cyane, ariko ukabanza ukamenya uwo uri we, ibyo wakoze, icyo wabikoreye, igihe wabikoreye, ukareba ububi bukugize, ukaburukonesa, ukabwemera, ukemera uwo uri we, ntuhore wimahoroniza wigira uwo utari we. No, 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 no. Iki ngiki bavandimwe, cyane cyane ku bagabo runaka n'abagore runaka, kibabuza urubyaro. Ibi ngibi uri bumbaze ngo scientifiquement mbikura hehe, nanjye ndakubwira ngo experience mfite niyo mbikuraho, kandi sinkubwiye ngo byemere ku ngufu cyangwa iki, nushaka ko nabigaye unatukane, you are welcome. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, nuko ni ikintu maze kubona, kandi abagiye baciye inzira byarakunze, atari uko ndi umuhanga muri ibyo ngibyo, ariko ari inzira yashyizweho, kandi uzayoborwa akabimenya bizacamo. Iyi soje mu byo kurinda inkuba irakoreshwa. Reka twirebere propriété médicinale. Ikintu cya mbere iyi soje igira kizwi universellement cyangwa se scientifiquement mu buryo bw'ubumenyi, ni uko igabanya icyo bita sedation. Aba bantu bagira ibintu byo kubira ibyuya byinshi cyane, za grande sudoripare zabo zarekuye, iyo uyinyweye ibyo bintu bya byuya ubira mu ntoki, mu maha, mu ijosi, hehe, birashira. Aha ngaha ntabwo mvuga ibyuya abantu bajya babira iyo bari muri siporo, simvuga ibyuya babira iyo bari hari n'ababira ibyuya bari mu mibonano. Burya ni byiza, ni byiza, ariko biba bigaragara iyo utangiye kubira ibyuya uri mu mibonano, akenshi bigaragara ko uba utayiheruka. Abashize igihe kinini utabiheruka, umuntu yagukozaho urutoki ukafatwa n'amashanyarazi ya kilowate ibihumbi, ibyuya bikazamuka. Ariko abantu bajya bagira ibyuya mu ntoki, ugasanga buri kanya arihanagura, ugasanga amaboko aratembaho yatose, ibyuya byinshi, nijoro akarara abira ibyuya. Soje irabikora, ibyuya bigashira. Ariko nanone tukamenya ko iyi transpiration, kukubira icyo bita transpiration nocturne, donc kukubira ibyuya kwa nijoro, akenshi biba bifite indwara bihishe. Hari indwara zijyana nabyo. Rero biba bikwiye ko umuntu anisuzumisha mu buryo burebure, mu buryo bufatika, akareba ibyo yaba arwaye muri we. Iyi soje igira ni genre masculine, turaza kureba n'ibindi ikora. Deité cyangwa se ikigirwamana yitirirwaga kera, yahabwagaho ko ari umutware wayo, ni Zeus. Propriété magique rero ku ruhande rwacu icyo tureba, tuyikoresha muri purification, kweza, muri protection, kurinda, sagesse, mu bwenge, mu gushakisha ubwenge bw'ibihishwe, na réalisation des désirs, no gushyira mu ngiro ibyo wifuza kugeraho. Aba Amérindien, abanyamerika b'umwimerere, babandi twita ngo ni aba Peau Rouge n'abandi, bo bayikoresha buri gihe bipurifiya mu buryo bw'imbere muri bo. Hari na rituel y'iminsi 9 ukoresha iyi, ikoreshwa n'iyi soje. Iyi rituel y'iminsi 9, ufite ikintu wifuza cyakunaniye, ukayikora amajoro 9. Ugomba kuyikora mu mboneko z'ukwezi bita cycle croissant de la lune, hanyuma ikazarangira à la pleine lune, mu mboneko z'ukwezi kuzuye. Aha ngaha ukenera buji z'icyatsi kigajutse, ugakenera udi 9, donc ukenera buji 9, ugakenera na udi 9, twa duti duhumura, uduti 9 dukozwe n'ububani bwa soje.
hanyuma rero iyi rituweli ikora uti: shaka umwenda w'umweru, waba umugabo waba umugore, shaka imyenda y'umweru uyambare ikurekuye cyane, kandi za nkariso mwambara muzikuremo. Shaka imyenda itagufata, wishaka umwenda uguhambira ugenewe wabaye kabana, wambaye nk'ugiye guca mu myobo. Oya, ambara mbona ko biba byiza no kwiyambarira igikanzu, buri gikanzu cyawe cy'umweru. Nyambarira igikanzu cyanjye rwose cy'umweru, aho ngaho ibintu byose birekuye nta kibazo. Hanyuma amajoro 3 ya mbere ikintu ukora ni iki: ucana buji zawe. Ni zingahe? Ni buji 9, s'il vous plaît. Ni buji 9 ukazicana. Wamara kuzicana ugacana na bwa bubani, warangiza ntugire ikintu usaba na gitoya. Ahanga niho tujya abo muri groupe ya mbere mwumve, groupe ya mbere ya 777 niho tujya tuvuga ngo mureka n'ibiriho bibanze bigusengere, bibanze bigusabire, cyangwa bibanze bigukorere gahunda. Ni ukuvuga za buji urazicana, hanyuma soje ukayicana, hanyuma ukamedita ku kibazo ufite, ugitekereza wiyoroheje, wirekuye, nta bintu byinshi, ugatekereza kuri cya kintu kikuzanye. Ukamara iminota 15, buji zawe ukazizimya. Twumvikane rero aha ngaha. Izi buji uzikoramwo uruziga uhereye ibumoso ujya iburyo, donc uhereye mu cyerekezo inshinge z'isaha zijyamo. Uzikoramo uruziga ruva ku kuboko kwawe kw'ibumoso, bikazenguruka bigakora uruziga, bikagaruka ku kuboko kwawe kw'ibumoso nanone. Icyo ni icya mbere. Buji ya mbere batangiriyeho niyo uhita ucana. Iyi ni ya buji intentionnelle yawe ikuvuguriwe, donc plutôt ntago ni buji personnelle ikuranga, ntago ari intentionnelle, kuko intentionnelle ijya iburyo, buji y'ubushake bwawe. Hanyuma iyi ngiyi iri ibumoso ni ikuranga wowe, wuyuwa qui vous êtes, uwo uriwe. Iya mbere ibumoso urakora uruziga rugende ruce iburyo rugaruka imbere y'igituza cyawe. Iya nyuma iragenda none munsi ya yindi watangiriyeho. Urahera kuri yindi watangiriyeho uba ari ucana. Nurangiza umwambi uwushyire hariya utawuzimije nko muri sandiriye. Ufate umwambi wa kabiri ucane buji ya kabiri. Ufate umwambi wa gatatu gutyo. Ntufate buji ngo uyicanishe yindi muri iyi rituweli. Wowe ntufate umwambi umwe ngo ucanishe buji ucanishe n'iyindi. Wapi? Uracana buji zawe uko ari 9, kandi uraba uzicanishije imyambi 9 itandukanye. Iyo myambi aho wayishyize hariya muri sandiriye ntuyikoreho. Hanyuma buji zake nurangiza urafata indi myambi 9. Ya myambi 9 urayicanisha bwa buki, bwa bukoni buriho ububani bwa soje. Ni ukuvuga aha ngaha rero, buri buji uraba wagiye uyishyira iruhande iburyo bwayo agakoni ka udi, agakoni gateretse ahantu. Nurangiza uracana na za udi. Hano ucana usa nk'uwenda gushya, buji zenda kugutwika. Ariko bavandimwe, iyo ububani buzamutse na za buji z'icyatsi kigajutse zirimo zaka, aho uhita ujya nta handi. Hanyuma ku munsi wa mbere urabicana gutyo, ukore meditation, utekereza ku cyo wifuza, kugitekereze gusa ntugisabye. Ukore meditation, urangiza iminota 15 nishira buji uzizimye. Urazizimya gute? Urahera kuri buji ya nyuma wacanye, niyo uzimya, ukurikizeho yayibanjirije,
kandi uragenda ugana mu cyerekezo gitandukanye n'icyerekezo inshinge z'isaha zijyamo. Uko wavuye ibumoso ugana iburyo mbere, ukaza kugaruka ku kiganza cy'ibumoso plutôt, niko uri buve kuri cya kiganza cy'ibumoso kuri buji ya nyuma iri munsi y'iya mbere, usubira inyuma ujya kuzimya. Uragenda uzimisha etenyuari yawe cyangwa se intoki zawe. Twe twamenyereye, ntabwo tugitangira ngo urazimya ndetse ukumva wanakoramo, wanigiye ukora mu muriro ukamara umwanya urimo gukoramo, abantu bakakureba ati uyu muntu yabaye ate. Ko no kutegeka muzabimenya. Hanyuma noneho ukazimya za buji zawe. Wamara kuzizimya ugafata na twa dukoni natwo ukatuzimya. Tudukoni utuzimya uti. Ahangaha ngira abantu inama kuba wafashe utuvuta twa soje, wire essentiel za soje, ukazishyira mu kantu kameze nk'akabehe washyize ku ruhande. Noneho ukajya ufata akantu akenda ukagakoza muri ya mavuta, ukazimya kagakoni ka soje, amavuta kakazimya. Ni soje igiye mu yindi. Ntabwo wajya kuzimya ko gashirira n'intoki, kuko ahangaha ho zazamuka zabaye burusheti ya zingaro cyangwa se izindi y'umubiri. Ukazimisha kagatambaro kujije mu mavuta ya soje, ukazenguruka uzimya mu cyerekezo gitandukanye n'icyo inshinge z'isaha zerekezamo. Kuko uko watunganyije za buji 9 ni nako utunganya twa dukoni twa udi 9. Umunsi wa kabiri, donc numara kubizimya uraberekera aho ngaho aho biteretse. N'aya mavuta hariya ya soje naka kandi kazimya, n'aya myambi wacanishije. Ku munsi wa kabiri uragaruka cyane, nanone ukora meditation. Ku munsi wa gatatu uragaruka cyane, ukora meditation, uzimye wigendere. Ku munsi wa kane, wa gatanu n'uwa gatandatu uraza ucane, ujye ukora meditation y'iminota 5, hanyuma uzamura icyifuzo cyawe ukivuge, ugisoza uvuga ngo bibe bityo. Iminota 15 nishira wongera uzimye wigendere. Iminsi 3 ya kabiri, no kuvuga wakoze 3 ukora meditation, indi minsi 3 wakoze meditation utanga n'icyifuzo cyawe, hanyuma iminsi 3 ya nyuma uraza ugakora meditation, ugatanga icyifuzo cyawe, warangiza ukanashimira Uhoraho. Hanyuma umunsi wa 9 wa nyuma buji izabishize, uzarindira zishire. Uko zishira ariko ushimira Uhoraho, umushimira ufite ishimwe ryinshi. Aho ngaho uzaba washubijwe, nubwo uzaba utarabibona n'amaso, ariko uzaba washubijwe. Ibyo mubwira sindi nyirandabizi, ariko niko bimeze. Ngaya nguko rero, ahangaha iyi ngiyi niyo bita soje. Elema yayo burya ni terre, ubundi mu kilatini bayita salvia officinalis, kandi iba muri famiye y'ibyitwa Ramiaceae. Ikimenyetso cyayo iranga nicyo bita immortalité. Kuri ntuza nababwiye za propriétés médicinales zindi navuze ndibuvuge: ifrena inflammation, yagarika inflammation, irwanya za bactéries, irasukura, ivura inkorora, ivura crampe, ivura kubabara, iri diurétique, ni nziza kuri probleme zo mwijo zo muri gorge, mu mazuru, mu matwi, no gukonjesha ahantu, na za affection du système respiratoire. Igira action bénéfique kuri mycose de l'estomac. Ikoreshwa rero muri inflammation de la vésicule biliaire et la diarrhée. Ikindi iki kimera gikora cyane, kigira umumaro cyane iyo ari kibisi kurusha cyumutse. Ikindi nyine nababwiye ko la soje régule la transpiration, ko kubira ibyuya bidasanzwe.
nanone ku muntu warwaye nk'indwara igihe kirekire cyane zaramuzengereje, iyi soje iramufasha. Iyo ayinywa bituma agarura imbaraga vuba vuba kandi atuje. Ni byiza rero nanone abagore bahagaritse konsa abana ko bayinywa, bagira akamaro. Ntibaribwe mu gatuza ngo hari igihe umwana yanga konka ugasanga umubyeyi bimugizeho ikibazo. Iyo umwana yanze konka burya ntarigarukaho akenshi. Hanyuma rero ahangaha biba byiza ko umugore yayinywa kugira ngo imugabanyirize imisonga mu mabere. Soje igira action estrogene kandi ishyira ku buryo mu nzira nziza systeme hormonale, cyane cyane kuva ku bakobwa babinjiye mu bwangavu kugera ku cyo bita perimenopause cyangwa se na menopause ubwayo. Imimerere ibanziza menopause n'iya menopause ubwayo. Mu nzira y'imitekerereze cyangwa se no mu nzira ijya kuba mu mwuka, soje yongera icyo bita capacité d'agir, imbaraga zo gukora. Izamura icyo bita concentration na attention. Ifasha kubona uruhande rw'ibintu bihishe. Aide à voir l'aspect caché des choses. Kandi igufasha gushyira objectif zawe wiyemeje, intego zawe wiyemeje, igufasha kuzishyira mu buryo utazibagiwe. Yongera imbaraga z'ubwonko, ifungura imiryango mu buryo bwo mu mwuka, kandi imitekerereze yawe iyiha imbaraga mu rwego rwo hejuru. Muri meditation buriya urugero tuba dufite ibintu byatubayeho se bituma imbere tugira inzitizi zo gukora ibintu. Iyo ukoresha parfum ya soje muri meditation cyangwa se ugakoresha n'ama essence, ububani bwa soje, ugakoresha n'ibindi bya soje gutyo, biguha kugenda ubona ibintu byagufrennye, ibintu byakuzitiye kugera ku bintu bituruka mu byo wakoze mu bihe byashize. Navuga ko igufasha kwikorera deliverance cyangwa se deliverance. Hano iyo ukoresha soje nko muri meditation, ita cyane ku buryo uri guhumeka. Niwita kuri ubwo buryo urajyamo imbere muri wowe, utangira ugenda ubona ibintu byagiye biguhagarika mu nzira yawe y'ubuzima. Soje ni nziza cyane kuri meditation. Ushaka kuzamura no kumodifiya état de conscience zawe, wakoresha na bougie ya violette ukayicana aho ngaho, iri parfumé à la soje. Hariho bougie bakora ikaba ifite ibara wenda rya violette, ariko noneho wowe ugahita ugura ya yindi, aho ngaho ibiraya zirahari mu Rwanda, amarerezo ntabwo zirahagera, ukaba ugura ya yindi ya violette ariko irimo impumuro ya soje. Ubwo ukoze umuti, navuga yuko kwa kundi abandi babivuga ngo nukujya mu mwuka, ubwo urawujyamo rwishakire. Ndumva ntacyo nsize kuri soje nkurikije ibyo genzi, ibindi ubwo naba ngiye nko guhimba. Gusa hari soje yitwa Salvia divinorum, la soje de devin, ako nako nkababwira. Ariko iyi ngiyi iri très fort. Iyi bita soje de devin mu kilatini yitwa Salvia divinorum,
ikoreshwa n'abantu bamaze kumenyera ubuhanuzi kandi bafite iyo mpano bavukanye mu buryo bufatika. Iyi ngiyi ni icyatsi kiri arisinogene, donc kiguha kubona ibintu runaka. Gusa igira vertu curative zagiye zandikwa mu bitabo na za revi bya pharmacologie, barayizi nabo. Igira vertu ziri curative. Hanyuma mu nzira yo kubonekerwa no kuhanura n'iki, iyi salvia divinorum iyo uyikoresheje umenyereye gahunda, ushobora gufata, hari uburyo ufata nk'ifoto y'umuntu ukayishyira imbere yawe, hanyuma ukayikoresha, warangiza ibyo ubona biba bihambaye kuri uwo muntu. Ni gahunda, ubwonko bwo akona ko ndakabibiye kandi nkabibiye njya no kwicuza ko nibye. Ubwo ngubwo rero musigare namwe muryoherwa. Ndabibira gute? Ndabibira ndimo ndashyira ibirungo ku biryo by'isiniya ariyo ngewe, kugira ngo muryoherwe. Nagaruke